Njye ndi Jean de Dieu Niyodusenga. Ikiganiro nimenya n'ibi. Kaminuza ntabwo ari inyubako n'ibitabo gusa, ni isoko ihuriramo abantu bavuye impande n'impande. Hano ubwiyemezi bw'umunyeshuri nibwo bumugira uwo ari we. Benshi binjira muri kaminuza bibwira ko bageze ku musozi, ariko niho urugamba rucyambaye mu mpeshyi rutangirira. Guca akenge bivuze kumenya ko impamyabumenyi, degree, ari urufunguzo, ariko ikinyabupfura n'ubwenge bw'ubuzima ari byo bikingura imiryango. Abanyeshuri bibwira ko kumenya kuvuga neza cyangwa kwambara neza bibaha uburenganzira bwo gusuzugura bagenzi babo, ariko ukuri ni uko umusozi ureshya n'undi utawuriho. Abanyeshuri bose baca akenge bakwiye kumenya ko guca bugufi atari ubugwari. Uciye bugufi niwe wigira ku bandi, kandi uciye bugufi niwe wubaka imiyoboro y'ejo heza, networking. Muri kaminuza abantu turahura, tukuzuzanya. Ntawubuzanya ibitekerezo bye ngo abisigeyo byose. Abishongora bitwaje amashuri bibagirwa ko n'abarimu babigisha baciye bugufi kugira ngo babagezeho ubwo bwenge. Njye ndi Jean de Dieu Niyodusenga. Ikiganiro nimenya n'ibi, naho iyi ni Derimento TV. Icyo tubasaba ni ugukora subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bijye bibageraho uko bisohotse. Ibihe byiza, Imana ibarinde.